Tubahaye ikaze mwese mukurikirana kwiga Rwanda. Muri video y'uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora kureba password ya wireless uri gukoresha kuri mudasobwa yawe. Ngo iyo wireless password ushobora kuyikeneye kugira ngo uyikoreshe no kuyindi mudasobwa cyangwa se kuri telefone n'urugero. Connectewe kuri internet ukeneye yuko n'indi device ufite connecta kuri internet ariko ntaguzi password yo wireless ni gute rero uzayireba biroroshye mu gihe ukoresha Windows 8 urazana mouse pointer aha ngaha kuri notification area aho uzabona icon ya network yo wireless niyo ushyizeho mouse pointer ahita haza izina ryayo noneho ugakandaho right click kanzo right click cyase ni buto y'iburyo hahita haza a pop up menu ikwereka utuntu tubiri troubleshooting cyangwa se open munsi yayo nanone hari open network and sharing center ukajya kuri open network and sharing center direct yuhakiritse kuri no open network and sharing center hahita haza uhita winjira muri open muri network and sharing center bimaze kugera muri network and sharing center haza haba hagaragara muri ubu buryo hari izina rya network hano noneho naha hirya hari ahanditse ubwoko bwa network ti wifi ni izina ryayo nyine iruhande rwa handitse connections ugahita ukanda kuri iryo zina rya wifi iruhande rwa guhanditse connections hari nako ka icon ka network ngaka karagaragara ukahakanda imaze kuhakanda hahita haza aga pop up menu cyangwa se aka windows kanditsemo utuntu twinshi noneho ureba ahantu handitse wireless properties ukahakirika kuri wireless properties naza ukirika kuri wireless properties uhita winjira mu kandi ka windows karimo ama tabs abiri hari tab yitwa connection n'indi tab yitwa security twe turajya kuri tab yitwa security aba ariyo dukirikaho n'ukirika kuri security urinjira nyine noneho muri security ya wireless ari naho hari ya password urebe ahanditse show characters kuri show characters uhaklik n'uhaklika araheza kandi ka message kagusaba kugira ngo ubyemeze ntabwo kano ka message kaza nabishaka making a sure ko uri administrator iyo winjiyemo utari administrator uri nka guest user bahita bagusaba password yo kuri administrator kuko ugiye kugira changes ukora kuri computer kandi ukwanga uburyo kugira ngo ugire icyo uhindura kuri mudasobwa nuko ugomba kuba uri administrator cyangwa se uri nyirayo noneho kuko me am an administrator ngomba kwemeza yes uramutse winjiye nka guest wabona password then yes ako kanya tugahita tubona password twari dukeneye kureba nyuma yo kuyibona nta kindi ubwo birarangiye urayikopiya cyangwa se uyandike nurangiza ugende uyishyire ku yindi device ushaka kuyikoreshaho bibe birarangiye murakoze kudukurikirana hano uyu munsi twarebye kuri Windows 8 muri video itaha tuzareba kuri Windows 10 naho uburyo ushobora kubireba murakoze turabasaba gukomeza kudukurikirana turakora subscribe mwikore like share mutange comment komeze kubana mura.